Munyana. Yakomeje agira ati intera yari hagati yo kuva kuri uwo mubyeyi wari undwaje ugana mu rugo ntabwo yari ndende cyane gusa kuko nari kumwe n'abana nanjye ntabona twaragiye abana barananirwa bananirwa tutarahagera nuko twicara munsi y'igiti ubundi dufata ku mafunguro twari twapfunyitse abana bagira inkuru zabo ariko ntashyari baba bafite nubwo baba buzuye kwifuza ntibapfa guhemuka nasangiye n'izo nshuti zanjye ebyiri nuko mba ndabatunguye ndabasakuza ntisakwe sakwe bombi bikiriza rimwe bati soma ndakomeza ntinyogo kuraryoha boze umukuru atereka nkica murumuna we aramuharira abarakisha avuga ati umuneke ubwo nyine yarakisha umwanya wabo wo kunsakuza wari ugeze umutabaratero yati sakwe sakwe ndikiriza ntisoma undi nsakuza agira ati ndanda ari ndanda mukuru yamukubise agashyiko kwitama amubaza impamvu nsakuje igisakuzo cyoroshye kandi umubyeyi wabo akunda kubasakuza ibisakuzo byuzuye ubwenge nababujije gushondana nuko nk'uko nanjye bangenza turi gukina umukino wo kwihishanya nasubije ako gato ngira nti ngicyo umwana muto yishimye kuri mukuru we amusubiza ko yari abizi ko ntaragishobora nuko akica agira ati ndamuruhara agakobwa gakuru karasetse koko igisakuzo nk'icyo buri muryama yaba akizi ndongera ntisakwe sakwe bombi batisoma nashatse kumenya koko niba bazi ibisakuzo nuko mbasakuza kimwe mu bisakuzo bigoye ngira nti nagutera bumba bumba nagutera kika kika nagutera kanga na kangahe bombi baratuje babanza gutekereza nzi ko cyabananiye nshaka kukica nuko umutarambuza atereka nkica ndabyemera nuko arakomeza ati bumba bumba ni umutsima kika kika nishoka kana kangahe ni urushinge naramwenyuye ndetse numva ndishimye kubwo kumva abana nk'abo barazirikanye umuco w'abasogokuru bacu twarangije kurya tugomba gukomeza urugendo umukuru ansaba ko basakuza ikindi gisakuzo kimwe gusa tukabona kugenda sinari kubyanga kuko kubabaza abo mufatanije urugendo ni nko kwimuwaguhaye gusa iyo amenye igisakuzo uwo mwana mukuru agiye kunsakuza simba narabyemeye kuko byari ibyo kumbabaza umwana yarateruye ati sakwe sakwe ndikiriza ntisoma asakuza agira ati nagutera icyo utazi utabonye nubwo numvise ntonetse yari umwana ntiyaraza amagambo meza n'amabi n'igihe nacyo yanyibukije ko kintu na kimwe ndabonaho ndetse no muri ako kanya nari ndi kwifuza kumubona musubiza nkurikije amarangamutima yanjye nuko nkica ngira nti isi n'abantu umwana yaransetse ati cyakunaniye kimpe nuko nanga kuruhanya nacyo nti ngicyo umwana arakica ati ubuto bwa so na nyoko nuko turahaguruka abana bamfata amaboko dukomeza urugendo twagiye ndi kwibaza byinshi ku gisakuzo nasakujwe iby'agahinda ndabyirengagiza nkomeza gucuma urugendo nganira n'abana intambwe zacu zari ntoya ndetse tugenda buke ariko ntibyatubujije gucuma urugendo burya ikibi ni uguhagarara no gutakaza icyizere naciriye abana umugani w'akanyamasyo na bakame igihe bakame yari iri gukina ku mubyimba akanyamasyo ibwira akanyamasyo ko katayirusha umuvuduko nuko umwana w'intare umwami w'ishyamba asaba akanyamasyo na bakame gukora amarushanwa nuko bakareba utsinda bakavuma amagambo inyamaswa zakoraniye hamwe nta nyamaswa n'imwe ifitiye akanyamasyo icyizere nuko umwami w'ishyamba atangiza amarushanwa bakame yarirutse isiga akanyamasyo ku buryo yakebukaga ntikabone bakame igeze hafi y'aho bari burangirize yabanje kuruhuka ndetse ikanyuzamo igasinzira yafungura amaso igashaka akanyamasyo ikakabura yewe igasubira n'inyuma ngo irebe aho kageze nabwo ikakabura bakame igasubira gusinzira uko yakaryamye yasinziriye bya nyabyo akanyamasyo nako gaca mu rugendo intambwe imwe ku yindi kugeza ubwo kageze kuri bakame yisinziriye ubwo ari bakamumenye yari kurota uko azashuka intare ngo ayobore ishyamba
akanyamasyo kanyuze kuri bakame kagera ku murongo ari aka mbere. Bakame yakanguwe n'urusaku rw'izindi nyamaswa ziri gushimira akanyamasyo. Bakame yakozwe n'isoni atsindwa amarushanwa atyo. Nuko inyamaswa zose zikajya zifata ijambo kuri bakame ko atazi kwiruka. Natwe nuko twari tumeze nubwo twari kunanirwa ariko ntitwari guhagarara. Twageze mu gace k'iwacu ntangira kuhahumurirwa. Nubwo nari kumara imyaka nyagateke sinari kwibagirwa impumuro yaho. Nageze mu marembo y'agace k'iwacu nakirwa na cyizere. Ambonye aza yihuta nsanganira arampobera arankomeza. Abana babibonye bati uyu ni musaza wawe. Nti oya ni inshuti yanjye. Ijambo ryiza nishimiraga kuvuga igihe nabaga ndi gusobanura icyo cyizere asobanuye kuri njye. Nubwo we byamushavuzaga ariko sinari gushobora kubeshya cyizere. Yarishimye kuko yari ari kubona ko meze neza. Namubajije icyamubwiye ko ndibuze bigatuma aza kuntegereza. Cyizere yabangukirwaga n'urukundo rumwuzuye mu mutima. Yansubije ambwira ko ari umutima wabimubwiye. Sinabitinzeho nashatse gukomeza urugendo nuko arantangira arambaza. Atese ntabwo wari unkumbuye. Ijwi rye ryari rituje ryuzuye kwinginga. Nahisemo kutamubabaza ndamusubiza nti nari ngukumbuye. Ndetse jye najyaga ngutekerezaho kenshi. Cyizere yashimishijwe n'ayo magambo. Arongera arampobera arambwira. Ati warakoze kunkumbura kuko njye nta kindi nari mfite mu mutima wanjye uretse urukumbuzi. Yamaze kumpobera ashimira abana ko bemeye kuza bakamfasha mu rugendo. Umwana mukuru yamusubije ko impamvu baje ari uko njye gusura nuko nkasubirana nayo nabo. Cyizere byaramutunguye atari kubyiyumvisha arambaza ete surahita usubirayo. Naramwenyuye kuko sinari kumusubiza abana bari kumva. Sinari nshaka kubabaza izo nshuti zanjye ntoya. Cyizere we yagumye mu rujijo gusa nawe dukomeza urugendo. Nubwo nari mfite ubwoba bw'uko nikuze yambonana nawe. Nabajije Cyizere amakuru ya bucura ansubiza ko nta kirahinduka. Ndetse namenyesha ko kanyandekwe n'abasaza b'iwacu bafashe umwanzuro wo gutegereza bucura akabari uzavugisha ukuri. Numvise nshaka kumubaza ku byerekeye ubukwe bwe. Gusa ndabireka ngo ntamutoneka. Ubwo twarimo dusatira mu rugo Cyizere yansabye guhagarara akanya gato. Maze akagira ikintu ambwira. Nta matsiko nari mfite kuko nari nzi ko ankunda. Gusa narahagaze mutega amatwi kuko nawe yayanteze igihe nari mbabaye. Ndetse akanyizera igihe nari nkeneye uwo kunyizera. Nasabye inshuti zanjye kuba zitegereje akanya gatoya. Cyizere yahinduye uko ari guhumeka amenya ko icyo agiye kumbwira kidasanzwe. Yatangiye anyibutsa rya joro ubwo nari nzi ko ari ryo rya nyuma. Ndetse anyibutsa na cya gitondo bari banteze bose ko ntarakirenga. Anyibutsa n'amasezerano twagiranye ko nandinda urupfu nanjye nzamuha umutima wanjye. Ariko urukundo nkaruha undi muntu. Yarabinyibukije mbyibuka neza nk'ibyabaye ejo. Namubajije impamvu agaruye ayo mateka. Ansubiza ko harimo isezerano ngomba kuzuza. Muca mu ijambo mubaza nti ariko ntawe nawe ntiwaje kundinda urupfu. Cyizere yasetse buke nuko arambwira ati ni njye watumye wa musore avugisha ukuri. Namubwiye ko bitashoboka kuko yari ari mu kazu atabasha kuvamo. Yansabye kumutega amatwi akambwira uko byagenze. Uretse n'urukundo n'umutima nawo byari uko sinari nshaka kuwumuha. Nari mfite ubwoba bwo kurinda isezerano twagiranye nubwo nabimubwiye ari nko kwikinira. Nari ndi gutekereza ukuntu nakundana na Cyizere nikuza ari aho ngaho. Nari nzi umujinya we n'uburakari bwe sinari mbikeneye. Nashakaga kwiberaho amahoro iwacu cyane cyane mu mutima wanjye. Ni gute mama yari kujya mu ruhande rwanjye narisha ubukwe bw'amukuru wanjye. Nese nibuka iby'inzozi narose muri rya joro ry'uburibwe. Nahatirije umutima wanjye kutizera ko ibyo Cyizere agiye kumbwira bitaba ukuri. Kuko sinashakaga kumuha umwanya uko wari kubungana kose mu mutima wanjye. Kuko rwari urukundo rudashoboka hagati yanjye nawe.
Nakwibuka ko amaherezo ari uzabipfiramo nkuko nabyumvishe mu nzozi. Nkumva namurinda ariko ntiyari kubyemera kuko urukundo nta kindi rukorera umutima kitari ukuwutwara ubwenge n'ubwonko bugasigara bumeze nk'igishushungwe. Nateze amatwi icyizere aratangira ati cya gihe abasore bamaze kukujyana data yaje kundeba nzaniye ibya mu gitondo ndangije mwaka ubufasha musaba ko yajya kureba umusore wakuzanye agushinja ko wishe mugenzi we akavugije ukuri ndangije mpimba inzozi ziteye ubwoba z'ibinyoma ngo naroteye uwo musore. Kizere yakomeje ambwira kuko se yabigenje uko babyumvikanye. Nuko uwo musore yumvishe izo nzozi agira ubwoba bwinshi ahitamo kuvugisha ukuri abona kwiyahura kuko igisebo cyo kuba mu bandi bagabo b'iwacu ntabwo yari kuzagikira. Igihe Kizere yarari kumbwira ibyo nari ndi kumva ari ukuri ariko ubwoba bw'umutima bukambuza kumwizera. Namubajije izo nzozi zari zo arazimbwira ambwira ko yabeshye uwo musore ko yarose urubuto rufashe ku mababi y'igiti ruri kuma. Nuko aho kugira ngo urwo rubuto rwume rugwe hasi rwagomye ku giti amababi y'icyo gitaruma n'izindi mbuto ziruma igiti cyose kigeraho kiruma. Kizere yampaye ubusobanuro bw'izo nzozi ambwira ko icyo gitari umuryango w'uwo musore. Abaryama twubahaga inzozi cyane kuko ariho hantu honyine ibisekuru byacu byatubwiriraga ibizaza. Twari tuzi gutandukanya inzozi z'ibyifuzo ndetse n'inzozi ziduhanura. Gusa igihe wabaga bwabeshya inzozi zerekeye umuryango mugari warahanywaga cyane nta muntu wabikinishaga. Kizere yarambwiye ati ngaho mpereza umutima wawe urukundo rwo nzarwishyiriramo. Mu ijwi rye rituje yansezeranije isezerano arambwira ati nzaguha urukundo rwinshi nuko rugusaguke nawe unkundi. Byari byiza kumva ayo magambo ariko amatwi yanjye siyo yari akwiriye ayo magambo. Nariruhukije numva ibitekerezo byanjye sindi kumwe nabyo. Kizere yarari kubibona ko kurinda isezerano ntabishaka ariko arakomeza arahatiriza ambwira ko niba ikibazo ari nikuze. Yamaze kwishyura ibintu bari barakoresheje mu myiteguro y'ubukwe. Nahise numva mbabaye kuko njye nari nzi urukundo nikuze yakundaga Kizere. Ntabwo byari korohera nikuze kuzongera gukunda undi musore kuko umutima we wose yari yaraweguriye Kizere. Nasabye Kizere kubanza kumpa igihe nkabanza ngatuza. Kizere yaremeye nuko aransezera aragenda. Inshuti zanjye zimfata akaboko twerekeza mu rugo. Twageze mu rugo dusanga hatuje. Bucura yicaye hanze. Yarahagurutse araza arampobera yitsa imitima numva agahinda maranye igihe kitari gito. Kubwo gutakaza ubushobozi bwo kumva no kuvuga. Yahobeye n'abana mu gihe ari kubasuhuza. Mama yasohotse mu nzu azaniye Bucura ibyo kurya kuko nawe yakundaga abana cyane. Yaraje abasuhuza arabaterura ndategereza ngo nanjye nsuhuze ndaheba. Iyaba mama yarazi ukuntu narimo kumbuye nshaka kumuhobera byibura. So kubeshya narimo kumbuye ku buryo numvishe namusanganira ku ngufu nkamukoraho gusa. Byibura imbeho y'urukumbuzi nari mfite igashira. Nibajije impamvu ibintu byose bihinduka uretse urwango mama nyanga. Nareba ukuntu akunda abantu ndetse akabitaho atabazi. Nkibaza icyo ahura amaraso y'ibisubizo bikabura. Nari maze kwibagirwa ko mama atankunda kubera ubushyuhe bw'urukundo nari mazemo iminsi. Ntumva umuntu mbwira nabaho ubwo ndi kumva ko nanjye mfite agaciro mu bandi. Nta wahindura ukuri kwaho dukomoka ndetse n'amaraso aba dutemba mu mubiri. Byose ni igisobanuro cy'ibigize umuryango kabone n'abo umuryango waba ari mubi. Aho niho barizwa niyo wajya kuri umutima uhora ubikwibutsa. Ukubwira ko umuryango wawe hari aho wawutaye kandi iyo ubyirengagije igihango cy'amaraso kiraguhama. Nashakaga kubaza amakuru menshi gusa Bucura wanganiriraga kamara irungu. Iminwa ye n'amatwi ye byamutengushye nk'uko amaso yanjye yantengushye. Ibibazo byose nari mfite nabigumanye mu mutima wanjye. Kandi kuva ubukwe bwari bwasubitse iwacu hari hakonje.
nubwo imirima yari yaraduhiriye dufite umusaruro mwinshi cyane. Kubera umunaniro w'urugendo, mama yagaburiye abana ndetse araboza. Nuko arabaryamisha, arangije arasohoka ansanga hanze nicaranye na bucura dusobekeranije intoki. Ntacyo yambwira ariko nanjye ntacyo namumarira. Mama yaranyegereye nishimira impumuro ye. Nuko arambaza ati, nari nzi ko iyo wagiye bagushakiye umugabo utazagaruka hano. Reka murumuna wawe uko wamugize, ubu nta n'isoni ufite zo kumwicara iruhande. Ari imyoza akomeza kuntonganya ati, ubundi soni wazigira ute utabona? Nanjye ndashinyagura. Nta gisubizo nari mfite uretse kurekura intoki za bucura nkereka mama ko ntacyo nzi. Mama ntiyarekeye aho, yambwiye ko atanshaka mu rugo rwe kuko mutera umutima mubi ku buryo aba yumva yanyica buruko ambonyeho. Ntiyashakaga kwihekura, yakomeje kumpatiriza kuvaho. Nuko ntuje ndamubaza nti, uragira ngo nerekeze he mama? Mama yansubije ari kuntonganya ansaba kutazongera kumwita mama, ati, sinaba umubyeyi w'umwicanyi nkawe. Reka gukomeza kunyishushanyaho aho kugira ngo usabe imbabazi z'uko wagerageje kwica bucura, ahubwo urimo kuvumvura ubusa. Bucura yabonye uko mama arimo kuntonganya nawe agira ubwoba, amfata ibiganza arankomeza. Yabikoze ari kumpumuriza, ntiyari azi ko ari we ndi kuzira, ko nkeneye kwa ndengera akankiza umujinya wa mama. Mama yamaze kuntonganya nuko yinjira mu nzu, asohora ibyari ibyanjye byose abijugunya hanze. Numva aho biguye, bucura yahise andekura ajya kwikubita imbere ya mama, aramupfukamira. Nuko mama aramubwira ati, wimugirira impuhwe kandi ari we wakugize gutyo. Niyo wapfukama imbere amava agahinduka nk'ay'ihene, sinamwemerera ko aguma hano. Nagize ubwoba bwinshi nibaza aho nderekeza mama namara kumenesha. Nahagurutse ndi gukaba, kaba ndi gushaka mama ngo mwinginga mbabarire. Mama yabonye ko ndi kumwegera, yansabye guhagarara aho nari ngeze, ambuza kumwegera ngo ntamwica. Ati, guma aho wamwicanyi we, wasanga ibigufasha ari byo byagufasha igihe wacaga akaboko k'umwana wanjye. Kumva amagambo nk'ayo nyabwirwa na mama, intimba yancenguye umutima. Nuko ndahagarara, mama arakomeza ati, uhagaze iruhande rw'imyenda yawe n'ibyawe byose bifata umvire mu rugo. Ijwi rya mama ryari rikomeye kurusha inkuba, rityaye kurusha umurabyo, ariko ryuzuye agahinda. Mama yahagurukije bucura, ubundi amwinjiza mu nzu ngo, mpagaze aho ngaho nibaza aho nakwerekeza nkahabura. Mama yaragarutse ansanga aho mpagaze, nuko arambwira ati, nihanganiye kuri ikivume, nkwita aho uri impumyi, none dore icyo wampebye ni ukunyicira umwana. Akira aka kaboko ke waciye, narakabitse ngo umunsi uzaza nzakaguhe ugakoresha icyo wari ugashakira. Nkiri gutekereza icyo kuvuga, mama yankubise ako kaboko ku mutima, numva kaguye hasi. Mama ahita avatinga ko gatoro gatwara ujye muri abo bapfumu bawe, niba ari cyo kiguzi bagusabye ngo ubashe kureba. Nari ndi kurira ariko na mama nawe ari kurira, nubwo nari nsobanukiwe neza ikiri kumuriza. Narunamye ndakabakaba, nuko mfata ikiganza cya bucura, numva kirakomeye, inyama zari ntazo, hariho utugufa gusa. Nakora ko icyo kiganza intimba irancengura, nibuka ukuntu yakundaga kumpobera agahuza ibiganza bye, numva impumuro ya mama ikiri aho ngaho. Nuko ndaterura ndamubwira nti, mama ndarengana. Nari mfite agahinda kenshi gatwikiriye ukuri kwanjye. Mama yaranyegereye ankubita urushyi, amatama arajegajega. Yambwiye ko nashuka abantu bose ariko ko we yambyaye anzi neza, yakumva ukuri kuri mu mutima wanjye. Ayo yari amagambo y'umubyeyi, ariko ntiyari azi ukuri kw'amagambo nakavuze. Narakabakabye nshakisha akaboko ka mama, musubiza ikiganza cya bucura, ndamubwira n'ijwi ry'agahinda nti, mama, nubwo kubona byaba bisaba agasatsi kamwe ka bucura, ntabwo nakifashisha.
Bucura namukundaga n'umutima wanjye wose. Ni we wenyine unyumva igihe nigunze. Ndetse ni we wenyine unganiriza igihe nkeneye abantu. Ni gute nashaka kumwica? Niba koko uri umubyeyi wanjye ukumva neza ibyo umutima wanjye uvuga, urabizi neza ko ndengana mama. Sinashakaga kuva mu rugo nubwo hatari hanshimishije, ariko hari mu rugo niho honyine nabaga nkumva urukundo. Nubwo ntaruhabwaga mama yarari kwitsa imitima cyane afite agahinda. Nubwo atarankeneye mu rugo rwe ariko ntiyarashaka ko ngenda. Nikuze yatashye avuye mu murima atungurwa no kumbona aho ngaho. Nuko abaza mama ati Munyana arakora iki hano ko twari tuzi ko atazagaruka. Mama yaramusubije ati imboga mbi ntiziva mu nkono. Nikuze yaraza ukuri ntabwo yari kwemera ko nguma aho ngaho. Yasabye mama kunyirukana hataraba ibindi byago mu muryango wacu. Agahinda ntikica ahubwo kagira mubi. Nashatse kuvuga uko byagenze ngo wenda ndebe niba nagumaho mu rugo. Nikuze akajya mbuza kuvuga birangira mama ariwe yizeye. Banyikoreza ibyanjye nuko mama aranjyana njugunya hanze y'irembo. Ati genda ntuzagaruke hano menye ko ntakiri umubyeyi wawe. Nawe wikuremo kuri umwana wanjye nguciye mu muryango wacu. Amaze kumbwira gutyo yarahindukiye aragenda. Narahagaze nuko mu mutima ndamubwira nti uzahora uri mama. Nuramukumenya ukuri uzanyita umwana wawe kandi ndagukunda mama. Nubwo nari ndi kumusezeraho nanjye ntaho nari mfite ho kwerekeza. Ninde wundi wari kunyakira kandi mama yampinduye igicibwa? Niba nta mpuhwe nabona kwa mama nihe handi nazikura muri iyi si? Nikuze yazaga kureba niba nagiye agasanga ndacyicaye aho ngaho. Akantonganya nyurira nkaceceka kuko ururimi rwoshywa n'urundi. Nari ndi kwibaza icyerekezo cyanjye umutima ukangeza kuri. Nkibuka ntwari nkumva najya kuzenguruka ishyamba ndi kumushakisha. Wenda nakongera kumva umwirongi we nkamukurikira akamba hafi. Nanjye nkamuba hafi nkamumara irungu. Ariko inzira igana ku ishyamba ntayo narinze. Nagumye aho nikuze ajya kubwira mama ko nanze kugenda. Nuko mama arahansanga ambwira ko ninguma aho arahamagara abasore bakahankura ku ngufu. Yavuze ijambo abasore nibuka inkoni n'uburibwe bwavuye kuri zo. Numva inkoni inkovu zo mu mugongo wanjye zihindutse ibisebe. Nafashe uruhu rurimo ibyanjye mfata n'agakoni ndahaguruka. Nta nzira nari nzi ndetse nta cyerekezo nari mfite, ariko nagombaga kugenda njye n'inkoni yanjye dufata umuhanda. Nifuje kubamenyesha ko bitewe n'ingano y'inkuru dufite, tugiye gutangira kubagezaho inkuru nyinshi icyarimwe. Kuri cano Imirasire TV harajya hatambukaho inkuru ibango ry'ibanga, urukundo nyarukundo, ikiguzi cy'ikinyoma ndetse n'ingororano y'ubwishongozi. Izi nkuru nshya rero ntizigucike, ikiguzi cy'ikinyoma ndetse n'ingororano y'ubwishongozi. Nkubwira ngusaba ko urimo kumva inkuru, wakanda kuri like, ugatanga n'igitekerezo ku inkuru yumvishe, byagukundira ugakanda no kuri share. Ariko inyuma ya byose kugira ngo utazagira inkuru n'imwe ubura, ukanda kuri subscribe. Kusaburi yikihisha inyuma ya byose ni inkunga buduteye natwe, rero tubisabye twinginga. Imana ibahe umugisha, turabakunda cyane.